kuvuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi twabageneye ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo isambaza mbisi cyangwa se isambaza zikiri fresh z'ako kanya mbese nshyashya, niko twabivuga zidakawushije. Noneho uyu munsi rero icyo kiganiro twakibateguriye tunakoresheje n'ibirungo byoroshye cyane. Turaza kwifashisha igitunguru cya onyo, twifashishe inyanya, twifashishe poivro, twifashishe sauce tomate, twifashishe n'umunyu n'amazi n'amavuta byonyine. N'izo sambaza ni ikiro kimwe cy'isambaza, akuba akeneye kumenya ingano y'izo natetse. Rero ngiye nifasha Siani iradukunda, muze kureba iyi video muyirangize. Ushaka wabanza ukazikawusha, ariko ngiye ntabwo ndi wanze kuzinyuza mu mavuta, ndaziteka gutya nibwo ziba zigifite intungamubiri zuzuye. Reka dutangire. Reka dushyiremo n'igitunguru cyacu na puwavuro. Tugiye gushyiramo akayiko kuzuye k'umunyu kamwe. Tugiye guhita dushyiramo inyanya zacu, ubaye ufite uri buze gukoresha tungurusumu nazo wayikurikiramo, cyangwa se izina puwaro, ibindi birungo nuko njyewe ntashaka kubikoresha. Reka duhite dushyiramo sosi tomate yacu, turashyiramo yose. Aha rero twamaze gusukamo amazi nk'uko mwabibonye, turategereza aya mazi abire, isosi yacu ibire. Nimara kubira aba aribwo dushyiramo isambaza, kuko uzishyizemo ngo bibirane zitazishwanyagurika kuko ziba zoroshye cyane, namwe murabizi. Niyo mpamvu turategereza ikabira neza, noneho haba habura nk'iminota itanu ngo uterureho akaba ari gushyiramo isambaza. Sawa, reka ibibire neza tubone kuzishyiramo, ubundi turahita duteguraho. Wirinda kuzitinza kuko zahita zishwanyagurika. Ni iminota ibiri zikaba zirahiye zingeze. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cyo gushaka gutegura isosi y'isambaza mbisi. Mwabibonye byose nagiye mbibabwira, ni uku nguku babitegura. Kandi wirinda gutinzaho, uzishyiramo nta n'iminota itanu ishira zikaba zahiye, cyane cyane iyo isosi yawe yabize ziba zahiye. Rero murabona ko ari ifunguro riba rimeze neza, waririsha ubugari, waririsha umuceri, waririsha buri kimwe cyose ushaka, biba bimeze neza kandi intungamubiri zikiri zose. Unazikawushije nta kibazo, ariko biba byiza gutya iyo wenda ufite nk'abana cyangwa nawe intungamubiri ubu zikeneye. Rero mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro, murabona ko ndibuze no kurenzaho n'akashi muri zimwe naberetse, n'ishi y'umwembe cyangwa se umutobe w'umwembe nawo ni mwiza cyane, mwajyaho mukareba. Nawo narawuberetse uburyo ki ushobora kuwukoramo. Rero Imana ikomeze ibarinde, wowe utarakanda subscribe wikande, ibiganiro byacu ni byiza. Kandi mujye muduha n'ibitekerezo pe, muduhe ibitekerezo, mutubwire uko mwabibonye, muduhe inyunganizi, mutubwire n'ibyo dushaka kubategurira, twunganirane. Imana ikomeze ibarinde, njye na Josiane iradukunda, naho ubutaha.